turabasuhuje mwese aho muherereye mu mpande enye z'isi, tubahaye ikaze kuri Terre de Nations TV, muri kumwe na Muhongayire Jacqueline, Shalom. Tubahaye ikaze rero kuri iyi shene kugira ngo tuganire. Insanganyamatsiko y'uyu munsi ni mama umwepiskopi wa mbere. Aha mutubona rero ni kuri La Lumière des Anges, iherereye i Kanombe. Dutanga serivisi zijyanye no gutegura ubukwe no kubuhakorera n'andi ma event yose y'ibirori. Dukora outside catering. Udukeneye wareba izi contact ziri kuri screen. Murakoze, ni karibu. Ushobora kwibaza uti ese mama jate mu kuba umwepiskopi? Abandi bamenyereye yuko umwepiskopi aba ari umupadiri, ariko muri Bibiliya nanone umwepiskopi ni umushumba. Tugiye kurebera hamwe rero ukuntu mama ari we mushumba wa mbere Imana yahaye abo yamuragije kugira ngo ababere umushumba. Ese koko nawe urabitekereza utyo ko mama ari umushumba? Umushumba inshingano ze ni ukuragira umukumbi, yarangiza akawumenya mu buryo bw'imibereho, awugaburira, akawushakira ibyo kunywa, yarangiza akamenya yuko utashye na heza. Ariko ikindi nanone, buriya intama zimenya umushumba wazo, nawe akazimenya niyo zaba zingana gute, ariko iteka aba azi ngo iyabyaye ni iyi, irwaye ni iyi, ibabaye ni iyi, bitewe n'impamvu, ishonje ni iyi. Ibyo byose rero biri mu nshingano z'umushumba. Nta muntu uba witwa umushumba adafite intama aragiye. Ikindi cyongeyeho, nta muntu uba umushumba udafite shebuja. Ibyo byose rero nibyo tugiye kurebera hamwe muri iki kiganiro cyacu. Mudutege amatwi, ni inyigisho nziza ijyanye no kwiga uburyo ukwiriye kubera umushumba mwiza, shobuja, kandi ukabera umushumba mwiza n'intama zawe. Muri ubu buzima rero turimo, umubyeyi cyangwa se umumama ni umushumba, kuko igihe cyose afite abana, afite uwabamuragije. Ahari ntabwo wari ubisobanukiwe yuko abana ufite atari abawe ahubwo bafite ubabyara. Wowe uri umushumba umurerera, warabaragijwe. Rero nta muntu wigira umushumba, iteka umushumba nawe aba afite shebuja, nk'uko nabivuze mbere. Tugiye kureba rero ukuntu umuntu ari umushumba, waba umumama waba umupapa. Igihe cyose uri umubyeyi uba uri umushumba, ariko nahisemo gukoresha mama, kuko mama niwe bwa mbere na mbere iyo mbuto y'iyo ntama inyuramo. Igihe umubyeyi yasamye, burya aba deje yamaze kuba umushumba. N'ikikubwira yuko yabaye umushumba, impinduka zibaho muri we. Hari ukumva nyine ko yakiriye ikintu kidasanzwe muri we. Icyo gihe Imana iba yakugiriye icyizere cyo kugira ngo ubashe kuba ufite iyo mbuto izavamo ya ntama uzaragira. Hari abibwiraga rero ati umwana ni uwanjye, oya, hari uwamuguhaye, ugomba rero kumuragira. Tugiye gukomeza rero tuvuga uburyo ukwiriye kwitwara igihe wamaze kwemezwa nk'umushumba. Wemezwa nk'umushumba igihe nyine wasamye, imyitwarire yawe irahinduka. Mu mihindukire y'iyo myitwarire yawe harimo guhindura imirire, harimo guhindura ibyo wanywaga. Niba wanywaga itabi, abaganga badushishikariza kurireka. Niba wanywaga inzoga, abaganga badushishikariza kuyireka. Ikindi n'ibindi nka kofi cyangwa se ikawa ntabwo wemerewe kuyinywa. Hari n'imiti utemerewe gufata, niyo waba warwaye bigusaba kujya kureba muganga. Ibyo byose ubikora kugira ngo
ukomeze kubungabunga wa mukumbi cyangwa se kuko hari n'ababa bafite impanga cyangwa se iyo mbuto iri muri wowe. Ubuzima rero burahinduka, ntabwo ukomeza kwitwara gutyo. Cyane cyane rero tugiye kurebera hamwe ikintu kijyanye n'ibyo abantu birengagiza batajya baha agaciro, amarangamutima y'umwana ukiri mu nda. Utekereza ko amarangamutima y'umwana atangira gukora yavutse? Reka da! Imyitwarire yawe mubyeyi igihe utwite ugisama, niba ahantu uri hose ahagukikije hadafavoriza cyangwa se hadafasha iyo mbuto iri mu nda yawe, umenye ko agahinda ugira kari kujya kuri wa mwana. Niba wiyicisha inzara ararwara bwake, niba uhora mu ntonganya, umwana wawe nawe azahangayika, amarangamutima ye azatangira gukomereka ukimutwite. Turashishikariza rero umuntu utwite muri iki gihe cyangwa se uwitegura gutwita kumenya ibyo bintu kugira ngo umwana atagira amarangamutima akomerekeye mu nda. Reka dukomeze aho tugejeje rero, ni igihe ugisama. Umwana uko agenda akura mu nda yawe, nk'uko n'abaganga bagenda babitubwira, agenda nawe yunguka ubumenyi. Igihe akiri muto cyane ku mezi ya mbere aba akisuganya, icyo gihe ingaruka z'ibyo wakora byose n'ubundi zamugeraho, ariko we icyo gihe aba ataragera igihe cyo kumva. Tugera rero ku gihe cy'igihembwe cya kabiri, aho umwana atangira gukina mu nda, utangira kumva agenda ku mezi 5, 6, nawe akajya akora muvoma. Niba yishimye urabyumva, niba ababaye nabwo urabyumva. Ikindi gihe aba ameze nk'aho mubana muri wowe, uba umwumva nk'umubyeyi we. Icyo gihe rero muranavugana. Iyo uvuze, iyo ushyizeho gutangara, iyo usetse arinyeganyeza, yakumva uri muri muvoma zidasanzwe agaceceka kumva, hanyuma wamukoraho akongera akanyeganyega. Muba mumeze nk'aho muri kubana, nubwo we aba atagaragara cyangwa aba atari kuvuga, ariko muba mubana. N'ibyo uriye ujya wumva niba byakuguye neza cyangwa nabi, icyo gihe nawe arabyumva. Icyo umuhaye hari igihe umenya ko yabyishimiye cyangwa byamubabaje. Ibyo byose rero umubyeyi, nk'uko navuze ko ari umwepiskopi, niwe mushumba wa mbere igihe umwana tutaramubona hano ku isi, igihe abandi bantu bataragira ishusho ye, umubyeyi waba amwumva, umubyeyi waba rwose abana nawe umwanya ku wundi, asaza imigeri akiruka akava mu ruhande rumwe akajya mu rundi. Ibyo byose umwana umubyeyi na nyina baba bari kumvikana, bari kugendana neza. Tugeze rero ku gihe umwana aba amaze kuvuka. Niba waritwaye neza, umwana wawe azagira amarangamutima yishimye. Uruhinja rukivuka rurarira, ni ibisanzwe kuko ni ikimenyetso kigaragaza ko ari muzima. N'iyo atarize bamukubita agashyi kugira ngo umwana abashe kugaragaza ko ari muzima. Turenze kuri icyo ngicyo rero, reka tujye mu kuba ageze ku isi. Icyo gihe iyo ageze ku isi rero, wa mubyeyi aba afite inshingano nyinshi zo gukurikirana umwana buri segonda. Ntabwo ndi bujye cyane ku bijyanye n'iby'umugaburira umwana ukivuka ni ukumwonsa, kereka iyo agize ikibazo gituma atonka, ariko twebwe reka twere kureba ku wagize ibibazo byo kutonka. Ibyo ni ibintu umuntu adategura, ariko ubundi umubyeyi yonsa umwana, niryo gaburo rye ry'amezi 6, cyangwa se bavuga ko bagomba konka iminsi 1000. Ibyo byose umubyeyi ni inshingano ze kubikora. Ariko reka tuvuge ku rundi ruhande rujyanye n'amarangamutima, kuko turavuga ku kijyanye n'umwana n'amarangamutima ye. Iyo yamaze kuvuka, kugira ngo umenye ko atakomeretse, umwana ubundi
asinzira neza iyo amaze konka, ukabona cya gihe bavuga ngo nicyo mu nda kiri kumusetsa cyangwa se ari kurira, umwana akarira ari uko atonse, ubundi ni nayo mvugo ye kubera ko nta bundi buryo aba ari bukoreshe, ni ukurira. Iyo arize rero nk'umubyeyi nicyo navugaga wamukurikirana buri segonda, ureba impinduka ze za buri kanya. Niba arize adashonje, ukareba impamvu itumye arira kuko niho wowe nawe muvuganira. Ikindi uko agenda akura rero mezi ku yandi, agenda agira impinduka z'imikurire, ugomba kwitegereza niba ingingo ze nta na rumwe rufite ikibazo, nk'umushumba nyine nk'uko twabivuze, niba nk'uko no mabaragira bisanzwe, ntayavunitse, ntayishonje, ntayabuza ikinywa, nta nyota, ukareba ikindi cyaba kimuriza, wasanga arira bidasanzwe ukajya kwa muganga. Ariko noneho reka tuvuge ayo marangamutima, iyo umwana akomerekeye mu nda ashobora kwitora akarira ntahozwe, wamwonkeje, wamuhaye byose, yemwe nta n'icyo arwaye, ariko kubera yuko ushobora kuba warahuye n'ibibazo ukimutwite bikamugiraho ingaruka, ni wowe wo kugenzura ayo marira y'uwo mwana kuko nirwo rurimi rwe aba avuga icyo gihe. Ashingiye ku ki? Urebe niba atikanga. Niba yikanga, biraterwa n'uko ushobora kuba nawe warikangaga cyangwa se waragize ubuzima bugoranye igihe wari umutwite. Niba akureba akarira, bishoboke ko yagize agahinda kenshi igihe yakuye muri wowe igihe wari umutwite. Niba yitonda akitangira itama, ubwo nawe niko wifataga muri icyo gihe wari umutwite. Cyangwa se igihe noneho tugeze ku rwego umwana atangiye kureba, atangiye guseka, iyo umukikiye, ubundi bavuga yuko ariyo connection y'umubyeyi n'umwana urimo umwonsa, niho akureba akakwishimira, niho akumenya, niho yumva umubiri wawe, niho yumva impumuro yawe, ni kuko amarangamutima ye aba akora cyane kuruta ibindi byose yakora. Sinzi niba umubyeyi warigeze witegereza abana bawe. Impamvu twahereye ku mwana igihe bakimusama, ni ukugira ngo urebe niba umwana wawe n'imyaka yaba afite kugeza uyu munsi, urebe niba atakomerekeye muri wowe igihe wari umutwite, cyangwa se ubuzima arimo uyu munsi butarimo buterwa n'imyitwarire wowe wagize igihe wari utwite. Niyo mpamvu ubwo nari ngarutseho inyuma gatoya kugira ngo urebe niyo yaba yarakuze, umenye ko ingaruka z'ibihe arimo anyuramo uyu munsi byatangiye akiri muto, cyangwa se ni ingeso yize muri iki gihe, cyangwa se naho mbese ugerageze urebe ibibazo urimo, umuryango wawe urimo uhura nabyo, aho byaba byaraturutse. Dukomeze rero, twari tugeze ku gihe amaze kureba urimo umwonsa, niho connection yawe mubyeyi n'umwana iva. N'abandi bose bamukikije abatangiye kumenya hirya no hino ibimukikije. Mbere atabona n'ubundi yarabyumvaga, agakoresha amarangamutima yo kurira. Ariko iki gihe bwo yakwitora agaseka kubera ko ibyo areba bimushimishije, cyangwa se akanakureba nawe mubyeyi kandi urimo uramwonsa, nta nubwo umubwiye nabi, ariko yakureba akarira. Jya umenya ko yakomeretse muri cya gihe atari yakareba, akakureba ukabona afite agahinda. Rero turakomeza kugeza nko ku mezi 9, umwana yatangiye kurya, umwana aricara, atangiye gukambakamba ahari, kugeza nko ku mezi 12 yatangiye gukambakamba, umwana watangiye kugira ibyo yangiza. Niyo mpamvu bavuga ngo niba hari ibyo ufite, ibyo ngibyo rwose ni iby'igihombo ku muntu wabyaye, umwana arabyangiza kuko aba yatangiye akazi ke. Rero mubyeyi, ikintu ugomba kwitondera, ntabwo umwana ari ikigeragezo. Hari abamutuka, hari abamufata nabi, uba uri kumwica kandi wica n'ejo he hazaza. Igihe utangiye kumutuka, ubabajwe n'ibyawe yangije, ubabajwe n'ibirahure byawe byashize, ukababazwa n'intebe zawe yakase, cyangwa yazanye icyuma arazikebagura,
wenda zari nziza cyane wumvaga uzikunze ariko nta kintu na kimwe wakunda kuruta umwana. Icyo gihe rero imyitwarire yawe, wowe mushumba, wowe murezi, wowe mubyeyi, wowe mukozi uzumva iki kiganiro, nubwo waba ukorera amafaranga, ujye umenya yuko nawe utazi uzakurerera kandi ndibaza yuko uba uteganya kuzabyara. Uwo mwana ubwira nabi aravana aho ngaho igikomere, nyina naza ntari burebe ngo hari inkovu afite, naza ntareba ngo hari ahantu hatukuye wenda wamushunnye, naza ntari bumenye ngo umwana we yangiritse ate, ariko mu by'ukuri yangiritse cya gikomere gishobora kuzamugeza kure. Hari n'ababafata bakabashyira ahantu ha bonyine kugira ngo atagira ibyo amena, ariko uba uri kwica amarangamutima y'umwana kuko iyo akuze icyo kintu ntakibagirwa, icyo kintu kimugumamo, agahora yumva hari ibyo atinye, ntiyaguke mu bwonko bwe, ntiyaguke mu mitekerereze, ukaba uhaye imiti ubuzima bwe. Igihe rero noneho umubwiye nabi akarira, ayo marira ubundi tumenyereye ko umuntu arira bigashira, ariko ayo marira avuye ku gikomere cy'uko yabwiwe nabi aramukurikirana kugeza ubwo aryama, ukajya kubona ukabona yikije umutima, ukabona ariruhukije kubera ko yasinzirijwe n'agahinda, yakubiswe se cyangwa se hari ubundi buryo amarangamutima ye yangiritse. Ntabwo ari ibyo gusa, hari ikindi kimenyetso kiranga umwana wakomerekejwe mu marangamutima. Kuri urwo rugero hari ababafata bakabashyira nko mu cyumba kugira ngo babanze bikorere imirimo, cyangwa se akamufungiranira ahantu. Cya gihe umufungiranye ararira, namara kurira aze kuruha, naruha yumve ntawe umwitabye, afate urutoki rwe arwicomeke mu kanwa asinziriraho, wowe wakemuye ibyawe ariko yabonye umurezi we ko ari urwo rutoki, agasinziriraho, akazajya ahora yirera, akazakurana umwuka wo bita mu cyongereza rejection, cyangwa se kuba yaratawe. Nubwo muba muri aho ariko ya marangamutima ye aba agaragara nk'aho yajugunywe. Ese hari ibyo bimenyetso waba ubona ku mwana wawe? Ibyo bimenyetso tumaze kuvuga waba ubimubonaho? Kwitora akarira kandi urimo umwonsa, ikindi kuba aryamye ukabona aritse imitima y'agahinda, ikindi cya gatatu kurya gusinzira, bamusinzirije batamuhetse akisinziriza we ku giti cye yicometse urutoki mu kanwa. Hari ibintu abantu babona nk'ibisanzwe, kera twabaga tuzi yuko umwana mbese yumva ari byo byiza, ariko twasanze yuko ari ikimenyetso cy'uko yagize amarangamutima yatawe, nubwo muhari ariko nta kintu mumufashije. Ubundi gusinziriza umwana neza ni ukumwiyegereza agasinzira ari mu maboko meza, yumva afite sekirite, ntiyikange, ntiyishikuze, cyangwa se agasinzira mumuhetse, ukamuhendahenda agasinzirira mu mugongo, ukaza kumwururutsa, ubundi ukamuryamisha asinzira neza. Iyo muhaye ibikenewe nk'uko twabivuze, nk'umushumba ugomba kumugaburira, ukamwambika, ukamwoza nako ukamwambika, ubundi ukamusinziriza agasinzira neza. Niho uba uri kubungabunga wa muntu we w'imbere, kuko igihe uri kwita ku mubiri w'inyuma kandi uw'imbere ari kwangirika, mu by'ukuri nakubwira neruye yuko ibyo wibwira ko uri kurera uri guta igihe, kuko igihe azakura azakubabaza, nawe ubwe ashobora kutazagira icyo yimarira. Ikindi rero twakongeraho, turasaba ababyeyi cyangwa se uwo mushumba ushinzwe kurera uwo mwana kudahinduranya ababarera. Niba banahindutse, gerageza ureme friendship cyangwa se strong relationship between you and your child, kugira ngo akure, nunamuhindurira uwo murezi atere kwiyumva ko hari ikintu atakaje, kuko guhora atangira ashaka uwo yiyumvamo, ashaka ubucuti, ashaka kugira ngo we n'uwo babana bagirane imibanire myiza n'ubusabane. Iyo ugenda umuhindagurira abakozi,
nabwo arangirika ndetse ku kigero agenda nawe agira imico yakuye ku mukozi wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu no kugeza ku mubare ntazi w'abakozi umaze kumushakira, ugasanga yisanze nanone ari wenyine kuko wowe mama we ushobora kuba udahari, papa we ashobora kuba adahari, niba ari uwa mbere ubwo ntabwo navuga abavandimwe cyangwa se mwene wabo wundi, noneho umwana ugasanga akuranye imico yo kwirwanaho, yirwanaho mu buryo buhe, akagira self defense, akanga abantu bose, akanga ko hari umukoraho, na mama we hakaba igihe amwanze kuko amubona nawe ari nk'umushyitsi, kubera muri iyi minsi turimo yo kuba abantu baba bari mu gushakisha ubuzima bwo gutunga umuryango. Ibyo byose rero kuri icyo kigero twari tugezeho cy'umwaka, umwana aba afite ikibazo gikomeye cyo kugira ngo afate umurongo yakomerezaho igihe hagenda habaho impinduka mu muryango we. Iyo self defense rero arayikurana, yayikurana akagenda we afata ya mico yose yagiye atoragura ahantu ho hatandukanye, akayihuriza hamwe, akiremamo umuco we udasanzwe. Either ashobora kuba yakwishakashakira uko ari bubeho, ajya nko mu gikoni, kandi uwo mwana rwose aba ataramenya ikintu na kimwe, ugasanga nibwo wasanze yakoze muri ya mazi ashyushye akaba arahiye. Habamo agisida nyinshi, cyangwa agakora mu muriro, cyangwa se mbese agatangira kwishakashakira nk'aho nta muntu umureberera. Gukomeza rero kugeza ku myaka 2, umwana noneho aba agenda, aba yaramaze kumenya abantu baba muri iyo nzu, ab'iwabo n'abatari ab'iwabo, abashyitsi, abaturanyi, niba hari abajya babagenderera, mbese aba amaze kumenya abantu abona kenshi. Noneho nawe aba atangiye kugira ubwenge bwo kumenya, navuga ngo icyiza n'ikibi, akamenya ati ninjya aha ndagwa, ninjya hariya sindi bugwe, ariko still aba akeneye umuntu umukurikirana. Hamwe na wa muco yiremyemo rero, iyo yagize ibikomere usanga atangiye kugira ubwenge bwo guhisha. Niba yibye isukari akaba azi ko bari bumubwire nabi, aho kuyisaba akagenda akayiha, wamubaza utese ufite iki, ati ntacyo, urumva ko atangiye kugira umwuka wo kubeshya. Byagera ku myaka 3 noneho akaba yaramaze mbese kumenya buri kintu cyose, akamenya aho ibintu bibitse, akamenya niba yajya kwiha ikintu mwaba mumureba mwaba mutamureba, kuko atagize satisfaction ya care, agatangira kwiyitaho. Ntavuga ati wenda ndashaka umuneke, agenda akawiha, akaba igihe azagenda akiha n'ibyo wenda n'umuti w'umuntu waruri aho ngaho utamugenewe, akasanga yawunyoye, aribwo umwana ashobora no gupfa cyangwa se agahura n'izindi agisida muri iyo nzu, kuko aba atararenga aho ngaho ngo agere ahandi ajya. Dushishikariza rero umubyeyi cyangwa buri muntu wese kwita kuri uwo mwana kugira ngo amarangamutima ye uyabungabunge, kuko ntabwo dushinzwe kugabura gusa cyangwa se kwambika. Icyo ni igice gikomeye cyane, kuko niwe muntu w'imbere, niwe muntu twita umuntu w'imbere, niwe muntu nyawe, niwe muntu uzagaragara akazagira ibitekerezo bizavamo ikintu wifuje ko azavamo. Ni byiza ibyo byose kubikora, kugabura neza, ukamwambika neza, ukagira ute, ariko mu bushobozi bwawe gerageza umurenze imbibi zaho utuye, umutembereze. Hari abajya babajyana muri expo, ukabajyana ahari ibishushanyo by'abana, ukabajyana mu mikino y'abana, kugira ngo wagure amarangamutima ye, kandi amenye ko hanze y'inzu y'iwabo hari sosiyete yindi, hari abandi bantu benshi. Ibindi wenda yumvaga ari urusaku, akumva ni amajwi y'abantu, ariko ntashobora kumenya niba ibyo bihinda ari imodoka, niba baba batigeze bayitunga, ukamwagura mu mitekerereze. Tuvuye rero ku rwego rwo kurerera mu rugo, tugiye kumutangiza ishuri kuri ya myaka 3, agiye muri maternelle. Igihe agiye muri maternelle, umwana wakomeretse agerayo ntiyisange mu bandi, kuko afite wa muco yaremye wo mu rugo iwabo.
ni umunsi wa mbere wowe mubyeyi ujyanye umwana ku masomo. Biba byiza iyo urebye imyitwarire ye, amarangamutima ye, uko akorana n'abandi muri sosiyete, kuko mu bisanzwe amarangamutima akorana n'ibidukikije, haba mu buryo buri ekonomike, haba mu buryo buri sosiyale, buri politike, mu buryo bwose bukikije umuntu, nk'uko n'ubundi n'ubusanzwe umuntu ahindurwa na environment cyangwa se na surroundings. Ibyo byose bigomba kutugiraho impinduka. Ariko wa mwana wagize ibikomere akiri iwabo ntabwo ashobora gupfa kwisanga mu bandi banyeshuri. Niyo mpamvu mujyanayo akarira, kuko baba bagonze cya gikuta cye yashyizeho cy'imico yarerewe yakuriyemo. Akarira akanga abandi bana, cyangwa se akanga ishuri, cyangwa se kubera ubwoba kuko wenda mu rugo bajyaga bamukubita akavuga ati nimvuga ko nshaka kwihagarika mwarimu arantuka cyangwa arankubita, cyane ko atanamumenyereye. Ugasanga umwana wawe yisobyeho ikindi cyangwa akikoraho n'ibikomeye nyine, kubera ko hari umuco cyangwa se hari akazitiro ke bavayoretinze, mbese mu mibereho ye hajemo ikindi kintu kitari gisanzwe. Iyo bigenze bityo rero, wowe mubyeyi ugomba kumenya uko umwana wawe uri bumuvure. Umuvura umuganiriza, umuvura umubwira yuko aba ngaba ari bagenzi be, ugafatanya na mwarimu kugira ngo yakire sosiyete agiyemo. Hari abo binanirana bigafata igihe kirekire, kubera ko niba umutangije ari ku myaka 4, urumva cya gikuta cye cyarakomeye, kugira ngo azabashe kucyinjizamo abandi bantu noneho benshi kandi batareranywe nawe, bavuye imihanda yose, nabo bafite ibikuta byabo, abandi babayeho neza nabo bari kubona uwo muntu adasanzwe kuko ntibigeze bamubona. Ugasanga rero ni ibintu bigoye umwana, bigasaba ko umubyeyi aba hafi ye cyane kuruta ko yajya amutuma umukozi akaza akamushyira aho ngaho, akamenya ko amugaburira, ubundi akaryama, cyangwa yakwanga kuryama akamukubita, ariko ntabwo azi struggle yahuye nayo ku ishuri. Mubyeyi ndagushishikariza kuba inshuti y'umwana wawe, ukaba inshuti ya mwarimu, kugira ngo mubashe kubalansinga cyangwa se mubashe kumenya icyo muri bukorere umwana wawe. Agenda rero muri iyo minsi ya mbere bimugora, ariko bitewe n'uko umubyeyi na mwarimu we bagize umubyeyi wa kabiri bagiye kumarana igihe, ababyeyi bo mu rugo kongeraho ababyeyi bo ku ishuri, kongeraho n'abo banyeshuri, kuko burya sosiyete igenda itwigisha byinshi. Aho hose abagiye gufata amasomo y'abantu benshi mu gihe gitoya. Ariga rero, ugenda umwigisha, ubwo yataha nawe nk'umuntu ushaka umwana wawe icyo azavamo, ukamwigisha, ukagerageza kugira ngo azavemo umuntu wo wifuza, kugira ngo wa wundi wamuguhaye ufite icyo amushakamo azabone koko ko wabaye umushumba mwiza. Hari igihe nkomeza kuvuga wenda nti uwamuguhaye hari icyo amushakamo, ukumva ahari ni ibintu nakuye mu kirere. Ntabwo ari ibintu nakuye mu kirere, kuko ugiye mu gitabo cy'abacamanza ukareba imivukire ya Samusoni, ntabwo ngewe niba ushaka ko nzatanga amareferanse ahandi ntabwo bizakunda. Amareferanse yanjye azajya ava mu ijambo ry'Imana, azajya ava muri Bibiliya, kuko ni igitabo nemera, ni igitabo kirimo ubuzima bwose umuntu yakenera. Nanashishikariza umuntu uwo ari we wese kugisoma. Ntabwo hari ukuntu abantu bafashe Bibiliya nk'idini, ukumva ngo nusoma Bibiliya ahari urahita uba umunyedini cyangwa se urahita uba umurokore. Ariko tuzafata igihe cyo kuvuga kuri Bibiliya ubwayo, cyangwa se ijambo ry'Imana ubwaryo. Ariko reka nifashishe urwo rugero rw'imivukire ya Samusoni. Samusoni ntabwo ajya kuvuka yavutse kubw'impanuka, yavutse Imana yabiteguye, ibwira ababyeyi be ibyo bazarya n'ibyo bazanywa n'ibyo bazirinda. Yabujije uwo mama wa Samusoni, umugore wa Manowa, imubuza kurya
ibintu byose bituruka ku nzabibu. Imubuza kunywa vino, imubuza no gukora ku kintu cyose gihumanye, ngo kuko uwo mwana azaba ari umunaziri. Kuba rero wowe Imana itakugendereye ngo ikubwire specifically ati umwana wawe azaba iki ngiki, kuko Imana ntabwo tuyikoresha ayikora mu buryo bwayo nibwo bumana bwayo, ntibisobanuye ko uwo mwana yaguhaye idashaka kuzamukoresha ikintu runaka. Oya, kirahari nubwo itakikubwiye izanagikora, ariko bumushumba mwiza. Aho rero nari mpagarutse kugira ngo umenye yuko umwana ufite atari impanuka, ahubwo hari icyo azavamo. Kuri icyo kijyanye rero n'amasomo aho twari tugeze, umwigisha wowe utekereza uti ndashaka ko azaba iki, ariko igituma Imana ijya inyuranya imigambi yacu ni uko hari ikiba yaramuremeye kuzaba cyo. Ntitukanahangayike ngo urwane ngo ndashaka yuko azaba iki, ndashaka ko azaba pilote, ndashaka ko azaba umuganga, ndashaka ko azaba umukanishi. Ibyo byose turabitekereza ndetse tukanabikora iyo ugize amahirwe uhuza n'uwo mugambi w'uwamukuragije, ariko mu by'ukuri hari ikintu kiri specific cyangwa umugambi w'Imana uba uri muri we. Ari nako Samusoni Imana yari yaramuremye ngo azabe umunaziri, n'abo umunaziri azatabare Abayisiraheli abakureho uburetwa bw'Abafilisitiya. Iryo ryari ijambo nari nyujijemo kugira ngo utazibwira ko umwana ari uwawe igihe cy'amasomo akamenya, ariko ikizavamo n'Imana ibikizi. Rero bikore neza nk'umushumba, ubikora uvuga uti ndamurerera yuko Imana yangiriye icyizere ikamundagiza. Hanyuma icyo azavamo cyo Imana niyo ikizi. Nawe amahitamo bishobora kuzanyura mu nzira ngufi cyangwa se bigaca inzira ndende, ariko umugambi w'Imana ntabwo uzabura gusohora kuri uwo mukumbi cyangwa se kuri urwo rubyaro rwawe cyangwa se mu muryango wawe. Reka dukomeze rero, umwana arakomeza akiga akaziyadabuta akazagera n'aho agera arangiza nursery, yamara kuyirangiza akajya muri primaire. Turavuga kuri buri step kugira ngo wowe mubyeyi ufite umwana uri muri icyo kigero utekereze neza niba umwana wawe koko amarangamutima afite ubona ajyanye n'igihe arimo, ajyanye n'ibyo arimo, ajyanye n'imyaka ye, ajyanye n'amashuri agezemo, kugira ngo niba ubona hariho ubukererwe cyangwa se ihungabana mu buzima bwe, ugana abaganga kugira ngo bagufashe, ugana abajyanama kugira ngo bakubwire icyo gukora. Utaba uri murera wibwira ko uba urimo ukuza igihagararo gusa kandi umwana wawe arimo yangirika. Icyo cyanditswe ndaza kukibashakira muze kumenya neza ukuntu umwana wawe uri bumutware. Rwose ndakwingingira we mubyeyi cyangwa se wowe witegura kuzaba umubyeyi, n'undi wese uzareba ikiganiro ukaba uri umurezi, waba uri umwarimu, waba ufite abantu urerera, wihemuka ku Mana, kuko aho ababyeyi b'uwo mwana batari, Imana irahari iramureberera uhereye igihe yamwemereye kuvuka. Ndagushishikariza rero wowe uzareba iki kiganiro cyangwa uzacyumva ukaba uzi umuntu ufite umwana wabyaye, kuzakireba cyangwa se akacyumva kugira ngo abashe kuvanamo inyigisho zimufasha gutanga nawe ibyo ashoboye cyangwa se ibyo ashinzwe, kuko ni inshingano, ntabwo ari ubushake ubwo ari bwo bwose, ni inshingano. Iyo umuntu akora ikintu ari inshingano agomba kugikora neza azi yuko ashobora no kukibazwa. Tugeze rero muri primaire. Muri primaire naho niho umwana agera agahura nanone n'indi si nshya, niba ariko navuga, kuko nabwo abagiye mu masomo yego akomeje, ariko ni ikindi kigero cy'uko umwana aba agiye mu kindi cyiciro, aragraduating. Iyo graduatinze rero muri maternelle ahita yumva agiye ku rundi rwego. Uko agiye ku rundi rwego niko n'amarangamutima ye
yumva yimutse, kuko amarangamutima arakura akaguka. Aho ngaho umwana ashobora kwibwira ko ageze ku rwego rwifasha. Arakomeza rero, noneho tugere ku mwaka wa 4. Umwaka wa 4 buriya ni umwaka umwana ahindukamo. Iyo uri umubyeyi ntubikurikirane, birakugora kuzagarura igihe atangiye yinjiyemo gishyashya. Mu mwaka wa 4 niho abana baba bamaze gusa naho bagutse mu mutwe, batangiye kuganira ibibera mu ngo z'iwabo. Ati jyewe iwacu tubaho gutya, jyewe iwacu dufite iki, jyewe iwacu tubaho gutya. Ugasanga umwana atangiye kwifuza ibyo mu rundi rugo, kuko mu myaka 3 ya mbere ubu ukimutwara, ubu ukimugezayo akiga akagaruka, ariko mu mwaka wa 4 aba atangiye kwijyana. Niho agenda agahura n'abantu mu muhanda, bakamusuhuza, akagenda areba, agatinda gutaha, ukibaza uyu mwana biri kugenda bite. Abadafite ababacyura, ntabwo twakwirengagiza ko hari abo bacyura uhereye mu wa mbere kugeza mu wa 6 primaire, ariko noneho reka tuvuge igihe umwana yijyana ku ishuri, atangiye guhura n'isi yo hanze. Umukozi ntakiza kumutwara, arijyana akitahana. Urwo rugendo ruri hagati ya mwarimu amurekuye ngo atahe, cyangwa se umwana avuye mu rugo agiye ku ishuri, aho hagati wowe mubyeyi umwana wawe uramukurikirana ukamubaza utese wahuye nande mu nzira, ese byagenze bite, uyu munsi wagenze ute. Niho nashakaga gushishikariza umubyeyi kubaza umwana we aho uko byamugendekeye hagati y'urugendo rwo kuva ku ishuri no kugera mu rugo, cyangwa kujya ku ishuri kuva mu rugo ajya ku ishuri. Icyo ni ikintu cyo gutekerezaho cyane cyane, kuko niho ba bantu bo hanze y'urugo rwawe no hanze y'ishuri, niho abana bawe bahurira n'isi yindi, yo nakwita isi ya gatatu. Hari ubuzima bwo mu rugo, hari ubuzima bwo ku ishuri, hari n'ubuzima bwo hanze ya mwarimu n'ababyeyi. Umwana wawe ayitwayemo ati, ashobora kutakomereka, cyangwa ashobora no guhura n'umuntu akamukomeretsa bigaragara. Aho ngaho wamubaza utese byagenze bite. Niho abana barwana mu nzira, akaza akabihisha, kuko wenda niwe wateje izo mvururu hagati ye n'abana bandi. Ariko kurikirana aho ngaho hagati abaturage, abantu bo hanze y'urugo rwawe n'ishuri, bari gufata umwana wawe bati. Niho usanga bashobora kukwangiriza umwana, niba ari umukobwa bakamufata ku ngufu, niba ari n'umuhungu cyangwa se bakamufata ku ngufu, kuko icyo kintu turakizi kibaho. Umuntu akamushukisha bombo, umuntu akamushukisha biswi, cyangwa se akaba yanamushukisha telefone, wenda iwanyu ntimwemera ko ayikoraho, akamukurura atyo akabamucishije ahandi hantu. Ugomba kumenya amasaha hagati yo kuva ku ishuri no gutaha, igihe gihari, kugira ngo umenye ngo umwana yatindijwe n'iki, yatinze he, habaye iki. Nubwo dufite igihe gitoya, kuko abantu baba bari mu kazi, abantu baba bari mu bindi bintu bibahugije, tuba turi gushakisha ubuzima, ariko gerageza ube hafi yawe. Telefone zarabikemuye, ushobora kubaza mwarimu utese abana baratashye, ukaba wakwihangana ugatuma n'umukozi akagenda akamusanganira, kugira ngo hagati aho umwana wawe ataza kwangirika. Rwose ndabingingira gukurikirana icyo kintu, kuko turifuza kurema sosiyete ya none n'ejo hazaza nziza. Aho rero niho umubyeyi ukwiriye gukanguka cyane, ntuvuge ngo umwana wanjye yarakuze asigaye rwose yifata akijyana ku ishuri nta muntu umuherekeje. Ntabwo tukirirwa tumukurikira, kuko aragenda akajya ku ishuri. Yes, mu gihembwe cya mbere ashobora kubikora, mu cya kabiri akabikora, mu cya gatatu akabona inshuti itari yo ku ishuri, itari yo niyo mu rugo, itari n'inshuti yanyu rwose, akayikuraho ku nzira, bakabigendanamo gutyo. Akazagenda yifuza kukubwira ngo ndashaka uruhusa, ndashaka kujya aha.
ni ukuvuga ngo guhera ku mwaka wa 4 gukomeza kugeza mu mwaka wa 6 primaire, aho ngaho niho umwana wawe ugomba kumukurikirana bikomeye kuko aba atangiye kwinjira mu isi yo hanze y'ishuri n'umuryango we. Tugeze ku mwaka wa 6, ubwo reka dukomeze noneho umwana ari mu gihe arimo yitegura gukora ibizamini bisoza umwaka wa 6, atangiye kujya atinda ku ishuri, atangiye kujya ajya kwiga mu ngo za rubanda cyangwa se mu ngo z'abandi banyeshuri bigana, kurikirana nabwo. Ashobora kugenda avuga ati ngiye kwiga, akaba ari bwo anyweyemo ibiyobyabwenge, akaba ari bwo anyoyemo inzoga, akaba ari bwo atangiye gukora imibonano mpuzabitsina, kuko wamuhaye umwanya ngo arimo arasubiramo amasomo kugira ngo azatangire ibizami. Ariko igihe utari inshuti ye, ntabwo azakubwira ikintu cyamubayeho aho yiriwe. Abageze nko ku myaka 11, ubu nuva ku myaka 11 na 13, dufate kuri icyo kigero. Iyo myaka rero ni imyaka ya transition niko navuga. Ku myaka 12 na 13 niho umwana aba agize transition yo kuva abatangiye kwinjira mu bugimbi, atangiye we kumva agize self confidence, atangiye kuba independent, nibyo aba yifuza. Ntabwo aba akidependinga ku muntu n'umwe, aba yumva ibintu byose abyishoboreye, yaba ari ibyo yakuye mu muryango we, yaba ari ibyo yakuye mu masomo uhereye muri maternelle kuzamura kugeza arangije primaire, noneho n'ibyo yakuye muri bantu bo hanze, yaramaze kumenya uko abantu babaho, ibyo atigeze abona iwabo yabibonye ahandi, afite amasomo menshi. Kuri we aba yumva afite full package. Aho rero niho urugamba rwo kurwana ku mwana wawe kugira ngo icyo wifuje ko azavamo, icyo wabonaga intumbero idatakara. Icyo gihe n'ibiryo ashobora kuba yabyishakira. Kuri we aba yumva isi ayikontorora neza, ayifite mu biganza bye, akavuga ati niyo utangaburira nakwibeshaho. Niko mu bwenge bwe haba hatekereza. Abatangiye rero kukurenga wowe mubyeyi, uravuga ntiyumve, agakora ibyo ashaka, ibyo umutegetse gukora anyuranya nabyo, yaba ari no ku ishuri nta muntu n'umwe aba acyubaha. Ariko twibukiranye yuko ari igihe cyo kuva mu kuba dependent ajya kuba independent. Icyo gihe rero iyo amaze gukora ikizamini cya leta cyangwa se gisoza amashuri abanza, aba yitegura kujya muri segonderi, aho noneho agiye kugira freedom yuzuye, aho yumva ko ubuzima bwe ntawe umuntu n'umwe ubufiteho uburenganzira, ari we wigize, kandi ntatekereze ko ibyo abona, urebe ukuntu ari imyaka y'ubuhumyi niko nabivuga, ntatekereza ko ibyo abona abihabwa n'ababyeyi, waba yumva no kubishaka yabyishakira. Ukibaza ute uyu muntu arabishaka ati? Aho rero niho agiye kugongana n'isi y'abakuze. Isi y'abakuze ibimeze ite? Ni abantu baba batekereza, baba bazi ngo niba ari amafaranga ndayakura aha, niba ari ibiryo ndabikura aha ngaha, niba ari ukwishyura inzu ndabigenza ntya, niba mbese nawe rero muri ubwo buryo aba ashaka kuba responsable, akoresha uburyo bwose bushoboka. Nimvuga uburyo bwose bushoboka, wumve ko ari uburyo bwose bushoboka. Ashobora kuvamo ibandi akagenda akiba, kuko arashaka amafaranga yo gutunga telefone yabonanye mugenzi we. Natabibandi arajya gukora indi mirimo itandukanye n'icyo wifuzagamo ko agiye gukomeza amashuri. N'umwohereza ku ishuri azatekereza yuko amafaranga mumuhaye adahagije, agurishe ibyo mwamuhaye yakabaye azakoresha ku ishuri, narangiza avuge ko babyibye. Icyo ni ikinyoma. Ubwo atangiye kugira umwuka wo kubeshya kugira ngo abone amafaranga. Icyo nikirangira cyangwa se byose abikombine, kuko ni imyaka aba atangiye gukora cyane ngo abe umuntu udasanzwe, ari bwo bishakamo impano zibaho n'izitabaho.
agakora aha bikanga, agakora na hariya bikanga, agateka umutwe, mbese kugira ngo nawe yibonemo ubushobozi. Hari iyo atibye cyangwa ngo anywe ibiyobyabwenge ajya mu ngeso mbi, ashobora guhura n'umuntu ufite amafaranga cyangwa ufite iyo telefone akamwangiriza ubuzima by'iteka ryose, akamutwara akamuvana ku ishuri, umubyeyi ntabyo azi, umwana akabeshya ku ishuri ati ngiye mu rugo, ati habaye ibi n'ibi, murabizi ibinyoma by'abana, agakata akajya guhura na wa muntu. Ibyo bintu bisanzwe bizwi, ariko noneho reka dukore ubukangurambaga kuri iyo myaka cyane, ndashaka kuhatindaho kugira ngo utekereze neza uti se umwana wanjye koko arimo kwiga, ukabaza mwarimu. Niyo mpamvu banashyizeho, leta ndayishimira cyane, yashyizeho uburyo bw'uko umwana adashobora gusohoka mu kigo atambaye uniforme, adafite n'ikarita y'ishuri, n'aho yajya hariho hose, kugira ngo n'uzamubona wese ajye amenya ko ari umunyeshuri. Habaho rero ibintu byinshi, urumva umuntu ujya kwiba aba afite ibyo yiteguye, ashobora kuba yaragutwaye umwenda utari uw'ishuri, bamuha uruhusa wenda agasohoka akawusohokana, yagera hanze agahindura akawushyira mu gikapu, akagenda akakora ibyo akora, yarangiza akongera agakubitamo uniforme akagaruka. Nyamara wowe mubyeyi nawe murezi wundi bafatanije kurera, ntabwo uzi ibirimo kujya mbere. Ni ugushishikariza rero abarezi n'ababyeyi kuba hafi y'abana banyu, ndetse mukarerana abo bana mu buryo bwa kominikasiyo, kuko ibyo byose bitangiye kugaragara bitewe na ya marangamutima ari muri we, ashobora kuba abeshya ababyeyi, ababeshya kubera ko yaremye self defense, ubwo buryo bwo kumva ko yigize, hanyuma agatangira gukora we ibyo yishakiye. Aho niho rero za ngeso ze zose aba atangiye kuzikoresha. Uwo ni we wa nyawe uba utangiye kugaragara, kubera ko iyo atabonye umugorora, iyo atabonye umushyiraho igitsure, ariko igitsure kitari icyo kumukubita, igitsure kitari icyo kumubwira nabi, ahubwo ukamubwira uti rero uremera ko ndi umubyeyi wawe? Ati cyane. Niba ndi umubyeyi wawe, ndareba inyuma y'aho wowe ureba, kuko nagutanze kuvuka, hari byinshi maze kubona imbere yawe wowe utarabona, none inzira ikwiriye ni iyi. Hitamo kugeza umwana, ushobora no kumufata aho kugira ngo uvuge ngo ndashaka ko yihutisha ibyo arimo, ukamufata ukabanza ukamuremamo umutima wo gukunda ubuzima bwe, niho azatinya kujya gukora iyo mibonano mpuzabitsina, kuko harimo ingaruka. Yashobora kubyara akagira inda itateganijwe akabyara, cyangwa se yaba atanabyaye agakuramo uburwayi butazamworohera, cyangwa se ugasanga ubuzima bwe buradivetinze, cyangwa se burayobye, bugiye mu nzira utifuje ko anyuramo. Mubyeyi rero, uyu mwanya ni uwawe cyane. Urakora nibyo, urakorera umuryango, ariko umuryango utazabaho, ndumva byaba bibabaje. Waratanze minerivare, ugatanga ibikoresho, ugatanga amafunguro, ariko umwana wawe akazaguhombera. Cyaba ari igihombo gikabije kivuye mu byo wakoreye muri icyo gihe cyose. Reka dukomeze rero, hagera igihe noneho akinjira muri adolescence, hahandi ashobora no kurara ahantu utazi, kandi yaza akakubeshya, noneho agatangira noneho kukwerurira, akakubwira aterega ndi mukuru, aterega narakuze, urabizi yuko ngiye kurangiza segonderi, ariko urabizi yuko rwose nanjye ibi ngibi umbwira ndabizi, ntabwo nagenda ngo. Ariko mu by'ukuri ukuri guhari ni uko uba ugomba kumurera neza, akazakuviramo umwana wifuza. Iyo transition rero ndasaba umubyeyi wese ufite umwana uri muri icyo kigero kugira uburyo we wenyine ayikorera management idasanzwe, kuko ntabwo ari wa mwana ubwira ngo caha, numubwira iburyo azaca ibumoso, numubwira ibumoso aca iburyo, numubwira imbere ajya inyuma. Ni ukuvuga ngo ibintu byose muba muri kunyuranya.
ariko iyo wamuremyemo cya cyizere cyo kuba inshuti ye, ibintu byose agenda anyuramo arabikubwira nk'umubyeyi, ukamufasha kubinyuramo, hanyuma akazagera ku myaka 18 cyangwa se 20, biterwa n'igihe adolescence ye yatangiriye, hanyuma akazayisohokamo amahoro, akumvira, akubereye umubyeyi. Iyo amaze kuyisohokamo biba ari byiza. Nashishikariza n'ababyeyi, igihe umwana arangije primaire akarangiza segonderi, icyo cyiciro iyo akirangije, nifuza ko mbere ko yajya muri kaminuza wamushakira nka short course cyangwa se training y'igihe gitoya, akabanza akajya muri sosiyete agakora ibikorwa byo gukorera ubushake cyangwa kuvolunteeringa, kugira ngo iyo mirimo imurememo umuntu uzabasha kuba responsable igihe azaba agiye muri kaminuza, kuko aba agiye noneho kwiga ataba ku ishuri, ahubwo aba muri sosiyete. N'ishuri yaba abamo niba ari iry'abantu bakuru, ubu muri kaminuza haba higa abantu bakuru. Rero iyo kosi irafasha. Habaho za discipleship training school, ni ishuri umwana ashobora gukora ry'amezi 6 igihe agitegereje kujya muri kaminuza, kugira ngo rizamufashe azamenye icyo agiye gukora, noneho amenye n'icyo ashaka. Bantu rero badukurikiye muri iki kiganiro, ndabashishikariza kuzirikana izo steps zose, kugira ngo umwana wanyu cyangwa se umuryango twifuza, Tell the Nations TV ikintu ifasha ni ukuzarema sosiyete cyangwa generasiyo y'uyu munsi nziza ndetse n'iy'ejo. Nicyo cyifuzo cyacu. Rero reka nsubikire aha ngaha, kugira ngo n'ibiganiro bindi bizakurikiraho muzabikurikirane, bizabafasha, kuko birimo inama, birimo ubuzima bw'amarangamutima meza, adakomeretse cyangwa se n'ayakomeretse akavurwa. Niba rero hari ibimenyetso twavuze muri iki kiganiro cyangwa se muri izi nyigisho, ukaba wubona cyangwa wumva umwana wawe hari ibyo umubonaho, utugane, turagufasha, tukubwira inzira wanyuramo kugira ngo umwana wawe agire umurongo mwiza, maze ube umushumba mwiza, mubyeyi, kugira ngo umwana wawe azavemo icyo wamwifujemo. Turabashimiye, mugire umunsi mwiza. Shalom.